ariko iyi ni kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshe tunezerwe twishimye tuhimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye umwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ayo ni amagambo y'ukuri kw'imana amen zaburi nshya gushimiye umwanya mwiza umunsi nk'uyu duhaye imicyo umunsi nk'uyu duhaye guhuza umunsi nk'uyu duhurije ahantu hamwe kugira ngo tubone ibyiza ukora ugira neza amanywa nijoro n'ukuri tuzamuyishimwe warakoze kurinda ubwoko bwawe warakoze kuduteganyiriza umunsi mwiza nk'uyu ngwino rero ngwino ubane natwe uri alfa kandi uri omega mwamuru rugendo wararutangije kandi kinezeza nuko yutangiye usohoza nyemerera tukuragize n'uyu mwanya uri alfa kandi ukaba omega utubere Emmanuel ubane natwe gahunda ibi yawe ye kubiye umuntu tugusabye ibirori byiza tugusabye imicyo twakiriye abashitsi kandi twakiriye wowe muri bo twemerera ubane natwe n'ukuri nitubihumuza turagushima tubaye ducumbikije ariko ukomeze kubana natwe urakoze urakarama n'izina rya Yesu dusabye twizeye amen iyo mana nimuyongera amashi menshi nimuyakomere iyo mana amashi menshi imana ibahereza umugisha mwinshi bashiki banje bambwiye ngo barabyizeye uyu mwuga barawutojwe aho mbona bikwiye ndaza kubegera ariko ndabona bikorana ubuhanga budasanzwe ashobora kuba nuko suko se ariko uyu mukobwa mu mukomera amashi naga ari umupfunduzi w'inzoga ahubwo ni umucugusi w'ubuki nuko nubuki bukwiye abashyitsi nanjye wa muhungu wanjye arihe ngo nubuki bukwiye abashyitsi
Urabyumvise? Nabyumvise. Maze rero twishimiye kubakira. Ubu ngubu impungenge twari dufite zirashize. Yego. Nicare noneho dusabane tuganire. Yego. Mutubwire nuko iwanyu bimeze. Yego. Murakoze. Mwashimiye ababyeyi mukabakomera mu mashi. Unyemerere wanzoga we ngusome. Ngushimire data. Aho nahera mpakanira pasiteri kandi no gushimira data inzoga itamukwiye nabwo nacumura ku mubyeyi. Unyemerere ngusome ucururutse umutima wa data hanyuma mugushimire. Ntacyo nirwa nongeraho. Nshiriramo ntago mbyumvishije. Yuyishweka yishweke. Yuzuze. Nyamuna unyumvire ucururutse umutima wa data. Ntacyo narenzaho umubyeyi wambyaye. Iraryoshye rwose. Ngaho ikwiriye umutware nkawo. Ntacyo nongeraho. Ngaho shyira data uruhande rwe. Akanakanjye nanjye ndakomeza ngasome. Shyira data wambyaye hariya umutire ku ruhande. Raisa arahari. Ariko ntabwo njyewe mpagarariye umuryango. Hari benshi hano bashobora kuba bafite nubwo pasiteri wacu hano yabasengeye. Ntabwo nkeka ko ibyaha byashize byose. Hashobora kuba harimo ababifite aho ngaho kugira ngo nabo baze hano imbere tubasengere. Tubeze noneho tubone kubaha umugisha. Ariko mbere yuko ngera aho ngaho umwana wacu buriya akunda kuririmba, nagira ngo murebe bamwe mu baririmbyi baho ngaho bamuterera akaririmbo noneho twumve niba aza nanagera iwanyu azakomeza nta ijwi rye ntirisubira inyuma. Baririmbe rwose. Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe. Mu by'Imana yavuze byose nta kiruti kiko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda. Nubwo ntakwiriye kandi yonyobye nkamushavuza. Nareka kunkunda ntakwiriye kandi kinsubizaho Yesu ari. Cyane nukwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda. Nubwo ntakwiriye. Murakoze. Ndaguha amashyi rwose. Uriya muryango nta kibi nawe ubonamo uri kumwe n'uriya mugabo. Murakoze. Ibyo nabyo ni byiza. Uyu mwanya ni uwo kunenga no gushima. Nanjye nkoresheje amaso yanjye y'imboni, Pastor,
umubyeyi uri hariya witwa Rusi mwagendanye urabyemera neza mwagendanye ntago kumwihakana guhari nibyo ntago namwihakana yewe mukongo ino hano tebuka tebuka Rusi naje ejuru hanyuma umushyirira ino microphone akiri iyo microphone ishirura umubyeyi uhagaze hariya iyo muze hafite iyo pasteur afite rwose Rusi rero uramenye pasteur avuze ko mwagendanye wowe ushaka kuvuga uti ntago twagendanye ugurahita wikomereza wigende uraho uraho neza uraho umubyeyi mwiza ndashaka kugushimira imbere y'izipfura warugize ubwoba data rero uriya mamureba igihe nabaga nabuze amafaranga y'ishuri niwe wanyishyuriraga ni byiza cyane ubu se pastor kugendana n'uriya muntu haraho nahera mbangamira mushiki wanjye niba muhamashye niba guhereza amashye uri umubyeyi mwiza rwose ngaho pastor imana iguhereza umugisha hanumwe nigeze numva ndenga kubwiye mpamvu rero kubera yuko mpagarariye umuryango kandi nkaba numvise ari byiza gusaba abavuga nanjye nta kibi navuga uretse kubabwira yuko tubemereye umugeni murakoze rekanze nkushimire uwa mwana zane nkushimire ndakoze Dr. nabagana umuryango wa Godfrey agarariye kandi aka twa twazinze tunasenga ngo tubure umugisha murakoze ndabashimiye urakoze gushima nabyo ni umuco ni umuco mwiza akaza karamutsa ubwo aracyaragiye inyana ubwo ngubwo buriya baramugira araza nawe ni umusore aranyaruka nubona ati inzoga tuba urihangana nyine nuko kiri mu nyana ariko amaze kuba umusore ntakiri mu nyana aragira za nyina aragira za nyina ahubwo nuko amashoka yari ataragera ubundi ntabwo twari gupfa kumubona gusa ariho atahira ariko rekaze umuramutse nanjye mbere y'amaso data aba bose ni ba Dani nanjye ndahakurebera data niba ari cooperative nabwo pastor uraza kutubwira mubanze murambura amaboko musuhuza aba bantu amaboko yanyu hanyuma mubakomera amashyi n'imundu z'ababyeyi ubu mwakabaye muhera kuri njyewe musuhuza ariko kubera ko mwese muri ba Dani nimutere intambwe gutyo uko mumeze mugende musuhuze data mwese ba Dani nimugende mumusuhuze muramuzi se cyangwa murahera ruhande ni ba Dani bose ngaho nimwongere mutere intambwe musubira haruguru paste aramekarame ntago mushiki wanjye namushingira cooperative pe ndabyanze oyareka nkumari impungenge kakwa ya Dani natere intambwe agendagana kwa Dr. maze Dr. muramutse hanyuma yego Dani we nuko nuko ni umusore w'urwema n'urwego nimumukomera amashyi menshi n'impundu ngaho isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi yawe rero hano
data wambyaye pastor yahoze avuga ngo nta cyaha abantu bagira ariko ubu yahereye karatugora iyo yizanira dani gusaba ndakabihorera ntabwo tuba tumaze imyota yose uyu mwanya wata igihe wahereye yemwe namwe nimuze muhagarare mureba hangaha kubera ko pastor yashimye ko muza nimuhagarare mureba gutya dani mbabwira ikindi aha kubera ko mwagendanye n'abashumba ntago turi bashyire hirya ya dani dani ubu wakiriwe mu muryango nk'umukwe niba gushimire umuryango wawe nimumushimire rwose hanyuma rero aba basore bari aha ngaha ntago nzi ibyabo ariko nyemerera ugire uwo ntungira inkoni wahagarara uruhande rwawe umwe wenyine umuntu ungira inkoni yego ushinjagira gitore nimumukomera amashyi nawe waramutoranyije ngaho aha ngaho dani ubugiye kwicara ubwicara bami uratera intambwe uce hariya haruguru barakwereka hari abantu bashinzwe kukwicaza uraca nuwo uhisemo ko mugendana aba ngaba mwihangane nago mbase mu bantu dani yambwiye mwe ntabambwiye yango pasteri ntiya nago mwari muzura umwuka wera dani aba bantu mbabatize babone kwicara uruhande rwawe aha ubwambwiye ko mbabatize ndabyemera nanjye ibyo ndabikora ngaho nimutere intambwe namwe nabo nimubashimire n'abasore beza abasore beza rwose ndaza kubasanga hariya mbabatize umunsi nk'uyu namwe muzagira bo mutunga intoki umubwira uti manuka gahoro nahitegereje yego aha dana arashinga inkona kumva kihamye arimo aricara gitwari ubu rero ndagira ngo nshimire pasiteri wakoze cyane pe imana iguhereze umugisha duhaye umukwe mwiza barambwiye ngo nababyeyi ntago ngiye ntago nari narebye ku ntoki rwose nanjye ndabibonye koko nababyeyi yego icyiciro cya kabiri gikurikiyeho ni barumuna barayise nzajya ndeba ku ntoki nzajya rwose yego ati mbe mico myiza sibira rimwe ngaho nimutere intambwe rwose wabyibajijute kubabaza bumwa uranyeshenge utujijijiki mbe nk'abatoba we watetesheje bo bazizi jiga nshuti yawe benigne aziyambaza nde nabaza nyina bebe ninyarihe azamubwira iki wimbiriza banashenge iwikwiririza banashenge Yeah.
araje sine ya mwiza ataraje sine ya mwiza naze natwe tumurebe hanyuma mutima wa Dani usubire mu bitereko Dani yari yanze guseka ariko ahatangiye kubona Raisa atangiye guseka ataraje sine ya mwiza Anyuma araje sine ya mwiza araje araje Urakoze cyane uyu mu mama mu mukomera mashime nshagize neza cyane rwose Anyuma Beni ndagusabye n'abasaza bawe muhindukire murebe hepo Nimujye kure mugende muhagarare hariya iyo nishimwe rya data umva meze neza aho rwose nimuharenge nimujye kure aze uzamuri kiganza cyawe kiburyo wa pepere nuko baramutsa kandi anabasezeraho maze rero umwana wanjye hano dufite abashyitsi ari yabo hakugira bazi uzi uzi ninde eh ari imbere urabazi niba nahadisha hari yabo ari ni bande barisha ipare na Dani Dani ninde uri hano mupana iki ni inshuti yawe okay urakoze uragitsinze ubwo ngubwo amanota ni 10 ku 10 hanyuma niba mpakanya hariya bambwiye yuko ab'imbere ubazi hagati muri bo urabona uriya mu pasteri wambaye amadarubindi yitwa Kabandana Karaveri yaje ayoboye izi ngabo zose ngo baje kugushaka ndamubaza nesi yuza wenyine ntibari kumubona kuki wagombye ati niko bigenda mu Kinyarwanda ni umuryango kandi ntabwo ari jyewe wakwizana jyenyine ambwira amagambo menshi meza arimo n'ay'Imana ariko mu gusoza avuga ko baje kugusaba ngo ubabere umukazana hanyuma turabyemera none twagutanze kubera yuko na nyuma yaho badukwereye inyana enye zirari imfizi mu mahembe no kuvuga ubundi ntago bakwinkaba kwinyana ibi nka iyo yabyaye ikabona no kwitwa izina turabishima ni umuco mwiza ubwo rero nagira ngo nsabe pasteri yigire hino mushyikirize Beninye wacu umukobwa mwiza ushinguye nguyu asigaye rero ubwo ngubwo ibisigaye n'ibyawe ntabwo ngutegeka Dani we ngwino twagusezeranije yuko tuzagutumikira waratwizeraga ndabizi
urabona ko jewe na mugabo turabagabo koko sibyo sibyo turabagabo urabona nta utumuta mutengo atuma mukuru turi mukobwa dutumye ko tugusabira ngo uyo makire nyamuna amashi yanyu ntaba masabano da ibyo ntago ari njye ubivuze nti na ibyo ntago ari njye ubikoze da rero hagati yawe na Benin shiramo intambwe rwose ugana haruguru hari abahungu banze kuva hano bubashe se ariko hari abanze kuhava ni mugaruke ndabemere ni mutere intambwe urumva wowe watanga mushiki wawe gutyo mwongere mufate Benin dana giri cyabwira ntago mwavira maho ngaho eh nimufate mushiki wanyu dana giri cyo yibwiriza ngaho kiranuka naba basore ugira icyo babwira ako kandiko dani abandikiye nako kubashimira nimugende mwicare ha handi mwajyaga muganira na Beninye yo muvuge ngo turagutanze mushiki wacu ngaho noneho ni mumurekure muteri ntambwe eh barimo baracyabafotora cyangwa mwari mutegereje ifoto ngewe nkabazi ngo hari ibindi imana ibahereza umugisha ngaho ni mwigendere mu yego da biriya bintu ntago nari nabibonye ndashaka kugira ngo wongere ubikore turebe ngaho ngere uramutse umukunzi wawe ngaho yo ba imana ibahereza umugisha noneho muse nkaho mwigira inyuma gatoya ngiyo background yanyu barayishaka metro ni ego nanone mwongere gato mwigira inyuma urakoze cyane hanyuma mushiki wanjye ntago ajya yakira dani gutyo afite ukuntu banyina wabo na banyirasenge bamutoje ariko ngo iyo bigeze kuwakunda biba akarusho wa musore na wa mukobwa bahoze badupfundurira nimuze nimutina ndabyikorera ego baje ah Beni yo deso ababyeyi bahisemo we baragutanga yo ako yo uzi kugiye kurira uziko twabigize ikiganiro kinini njye ntago nabyumva gukuntu uri ugiye kugenda ariko nanjye narize wasanze narize ariko nakundi yakirire dani nakundi umure tuzaza kugusura sibyo dani ni umusore mwiza imana yaguhitiyemo rwose njyewe ndi mukuru ariko hari barumuna banjye barimo kurira yo disi nawe agiye kurira yo ako da wambwiye uti horere rwose mufatiye mu bitugu mubwira uti horere ihorere rwose reka sabe yemwe bako nimwigire hino mbereka aho duhagararana nyamuneka abantu ntago barimo kureba Beninya arimo kurira yego aha mana iguhereza umugisha hanyuma Beni ugiye kwakira Dani umubwira uti kuva nabaho ni wowe muntu wa mbere nakiriye nkumva umutima wanjye urishimye ego yego ngaho ugerageze ufatishe uko kuboko yego hanyuma ukundi guce mu byano bya Dani umufate umwiyegereze umubwire uti reka nkwakire mugabo mwiza yego mwiyegereze amashi yanyu ntaze kuba amasabano umubwire uti ndakongera ntago ndibuguhereze rimwe hanyuma Dani nawe asomye nk'abagabo Dani nawe vivuko nimumushimire Dani
nagari rimwe bigira ubugira kabiri ubugira gatatu mugira uti curura mugore mwiza imana ibahereza umugisha niba bakiriye abo bakobwa hanyuma da zampano zose wateganyirije Raisa ngiye kubahereza uburenganzira uzimuye Best man hari akantu bakubikije niko barimo kubaza Best man hari akantu DJ Best man hari akantu wabikije Dan nikashaka guheraho Ego nikashaka guheraho Dani arashaka kubwira abahungu baraha ati uyu ni uwanjye kumugaragaro Yego uzamure ukuboko kwe Aha mare ujuba hafi Ukuzamure umwambika iyo meta Umwambika impeta nago shaka kuvuga nk'abandi byo bajya bavuga ngiye mvuza impeta uzamure akaboko ke ubyereka abantu hanyuma bagushimire Abahungu muhawe gasopo kuri Raisa hanyuma Raisa nawe mushimire sha mushimire muyambire buretse banza muyambire ubwire ati urakoze mugabo mwiza urakoze hanyuma dari ntagarekera aracyaguhata impano arabwira ati akira ururabyo rwiza rwuzuye amabara menshi urwo ni rwo rukundo nagukunze Yego Yo da ariko hari yindi mpano kihari umuhiye nacyo bitwaye bakube hafi gusa bajye bazikwegereza ariko ari nawe rwose ndabizi kandi warabitojwe uko aguhereza uje umushimira uko aguhaye umushimire aha aramubwiye ati reka nguhereze ubugira gatatu ngiyi impano ngiyi yaturutse ku mutima wanjye imana iguhereza umugisha dane Raisa rero igihe kirageze ngo nawe ushimire dane ariko banza umugwe mu byano mu gihe nawe ugiye kumugenera impano muhobere rwose ariko hari utuntu dane arimo kubwira sinzi niba urimo kutwumva ngaho Raisa nawe agiye guhereza dane impano ariko iyi ni gitari ngira ngo cyangwa kundi bo ifite ukuntu iteye muyihindure kwa kundi yego irebe hano kugira ngo abafotora bayifotore ntago ari convention ahubwo ndabona imeze nka gitari ukuntu yo iyi mpano ni nziza nimubashimire aramubwiye ati yipfundure ati yipfundure ndashaka kwereka icyo naguhitiyemo nyamuneka abantu batigeze bakoma amashyi nimurebe iyi mpano nimukoma amashyi cya ndahamagara abishop bongere babatize ubwa kabiri iyi mpano nanjye nyifitiye ubwuzu bukomeye nanjye ndaha nk'umunyamakuru ariko nagendanye na New Times nagendanye n'igihe n'inyarwanda kugira ngo bino bintu bize guca ku mbuga nkoranyambaga bamenye ko Dan na Beninye uyu munsi ari umunsi wabo impano idasanzwe iyi ni impano idasanzwe irasaba n'abahanga da wowe ntubigiremo uruhare ureka abagaragu babigiremo uruhare wowe na Beninye nimwicecekere nimwihagararire rwose bitana batera n'icyokere mureke twe tubira icyuye uyu munsi ni uwanyu nanjye amagambo yashize ivuga
ntegereje kureba nk'abandi ntegereje kureba nk'abandi ntegereje kureba nk'abandi wow wow utari wagira icyo ukoraho banza umushimire banza umushimire muhobera umubwire twatuma umubwira akamubwira ngira ngo aha nga DJ gabanya gabanya uwo muryo w'inanga da ibi bintu ntago nabyihererana impamvu Raisa yaguteguriye impano nk'iyo nuko yarazi icyo ushoboye ngaho bikure turibe yambure gitore kora ukora ku muryo gusa twumve nacyo umumwegereze microphone deka nyikwegereze rwose twumve ko ibyo Raisa atekereje ari byo urumva yarazi icyakunda nawe nicyo yamuteganyirije muryango wanje nimushimire Raisa n'umukobwa uzubwenge Imana yo mwijuru iguhereza umugisha Raisa hari ikintu ushaka guhereza Dani uyu mwanya ni wawe arambwiye ngo ibindi ndaza kubimuhereza ngo abantu bagiye eh nacyo nacyo bitwaye deka tubasabe abantu bafite impano reka tubanze duhere kuri Raisa Dani umufata ukuboko ujye kumwereka ababyeyi abashimiri hari umuntu undi ruhande kandi nawe aranyobora mu banyobora arambwiye ngo byaba byiza kugira ngo ayo mafoto azagaragare neza ababyeyi bagiye batera intambwe bakaza ariko hari abasaza biba bisaba ngombwa ko abana babegera ariko ndatekereza gutura ababyeyi bacu n'abakozi b'Imana rwose ntacyo ni ntacyo bitwaye muse nkaho mutera intambwe gakeya bazi na yego ngo ngahasuhuza umubyeyi ni umubyeyi ntago ari sobukwe ni umubyeyi kuko ni umushumba imana iguhereza umugisha yego ngaho uko mwabiteguye Benigne urabizi ati ntago nkora mu ruhanga rw'umubyeyi ndasaba Dani abimfashe ariko iyo nkoni urayimwihera umubwira amagambo umubwira uti imyaka ndayibona ariko nuzagera hanyerera ugishinga ukomeze imana iguhereza umugisha hanyuma ngira ngo yego imana ibahereza umugisha baracyaguhereza impano baracyaguhereza impano pasta ibyishimo biramurenze pasta ibyishimo byamurenze kandi impano zari zigihari imana iguhereza umugisha ngaho ngera ngera rwose kwa kuri wari ubikoze ugire gutyo ubashimire na ubibwire uti imana iguhereza umugisha reka nsabe na mama nawe ajye juru mama nawe ujye juru uyu mubyeyi nawe nimumushimire kurera umusore akagera ahangaha ntago biba byoroshye usibye imana yonyine ngaho hera kuri Dani rwose mubwira uti yo reba ubwuzu rw'ababyeyi reba kubyara icyo bimara arambwira ati
urakoze muhungu wanje urakoze mwana wanje nirereye imana iguhereza umugisha beni ngahegera ungana mama wawe nawe umuhobere cyane ngumukazana nimumushimire nimumwakire uwo rwose angana na mama wawe afite tunarimo kumubwira ati rwose nzakubera umubyeyi nzakubera mama ngaho zamara umwamuteganyirije zose nimuzimuhe Imana iguhereza umugisha agire umubyeyi uhaguruka mwakire hari impano nyinshi ari bwa ari buhabwe yego ari ndi bari buguhe rwose iyo ni ndi impano nayo nanone abana bawe baguteganyirije Imana yo mwijuru iguhereza umugisha yego nsabe papa Dan Uhongera ugejuru irafoto turayishaka uri kumwe na mama ubasange hariya irafoto turayishaka ariko ni umukomera amashuri urabona ukuntu akanagira gitore yego iyi foto rwose irakwiye ngaho da mubegere mubegere rwose yego Imana ibahereza umugisha nimumushimira umubyeyi rwose nimukomera amashyi ngibi kubyara neza icyo bimara bitera ibyishimo umunsi nk'uyu nguyu soza umukwe cyane usoze da ngo soze ubukwe angana isaba kubyaye aramushuje cyane Raisa ati papa warakoze Imana iguhereza umugisha ndashaka kugira ngo umugabo wanjye agushimire abafite impano za Dan yego Imana iguhereza umugisha hanyuma ufate nawe rayo ufate kuri ako kabando bahaye papa yego muzerwa sazajya gashinga mu gihe cy'ubunyerere umve kafashe hasi nico kwibyara bimara Imana iguhereze umugisha hari ndi impano mwamuteganyirije irahari iyi mujye mubikora ntacyo bitwaye bati papa hari ndi impano twakugeneye nayo uyakire Imana iguhereze umugisha hanyuma kugira ngo papa akiri hariya mpamagare mama nawe ajye juru kugira ngo ya foto tuze kuyifata uyu mubyeyi ni mu mukomera amashyi warakoze kurera warakoze kubyara Raisa warakoze kuba umubyeyi mwiza umubyeyi utari gito ngizi wowe mama awaje guhera kuri Dani aramushuhuje bya kibyeyi ngaho Raisa nayo nago yaraguherutse mama nawe musuhuze ngo uruhande rwawe eh ngaho muhereze iyo mpano ati ndiho kubera wowe mama ati warakoze mama Imana ibahereze umugisha nimumwakire mama hanyuma baba cameraman uyu mwanya ni uwanyu ni iyo foto rwose nimuyifate neza Imana ibahereze Imana ibahereze umugisha nimwisubirire mu byicaro byanyu yego nimubashimire mubakomere mu mashyi barakoze kubyara abakobwa
mwarakoze kubyara abakobwa n'ibyishimo by'abakobwa. Anti Emerine nawe uje juru barashaka kugushimira Anti Emerine uje juru Eliane kanze rekanze ndeba ahantu bari babimpaye mbyikorere ngaho anti teri ntambwe uje imbere bagushimire imana yo mwijuru iguhereza umugisha arabanja suhuza dan Imana yo mwijuru ibahereza umugisha. Hagiyeho noneho garame wa beninye uje juru bagushimire ureba ubundi bari babicuritse ngaho umusuhuze umwana wawe imana yo mwijuru iguhereza umugisha imana yo mwijuru iguhereza umugisha mama warakoze warakoze kubyara abana warakoze kubyara Raisa no kumwigisha uburere bwiza imana iguhereza umugisha urakoze tante imana iguhereza umugisha mwinshi hanyuma mpamagare mama waraisa Mama warahisa nanone hari impano yawe iraha utere intambwe uze nanone baguhereze indi mpano Deka nsabe ugabanye ugabanye rero reka mbabwize ukuri biba byiza gushaka umugabo kava mu rugo kajya kuba ku rwawe ariko gusiga mama wakubyaye ntago biba byoroshye mama niyo mpamvu Raisa yongeye kuguhamagara imbere y'abantu arashaka gushimira uruhare runini wagize mu kumutuma ahagaze uhanga amarira ni menshi yo nakibaza this iririre ako da ujumuba hafi disu mukubite kake yumubwira kuti humura nti ngewe suragira ngo sinzaba nduruhande rwawe arashaka gushimira bimuvuye ku mutima mama akira impano yakugeneye yambwiye ngo nkubwire ngo ntacyakungana ntacyo yabona kunganya uri kitegereza mu babyeyi uruwa gaciro kuri we imana yo mwijuru
nzaguhereza umugisha mwinshi. Urakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Impano zirasa nkaho zishoje iyari sigaye yari yanjye, ariko ngiye mpisemo ko baza kuyimpereza mu gutwikurura. Ntacyo bitwaye. Nimushimire abantu, mushimire n'aba bana banyu bahisemo kubahereza impano. Mwongere yego. Mwongere munyemerere. Ufata ukuboko da, ufata ukuboko Daisa, mwigira imbere. Yego, mwigira imbere. Metro ni na bestmani namwe mubikora uko nguko mubakurikire. Ah. Dani nta aragomba kureba aho Raisa ateye intambwe, aragomba kuhitegereza. Niko bwose niko bimera. Niko bimera. Yego. Aha. Abahungu bambariye Dani mugejuru, n'abakobwa bambariye Raisa mugejuru. Noko nibyo nibyo nashakaga, ibyo ngibyo. Ubwo abasaza murabe mureba ibirimo kubera hari. Eh, ngaho nimuzamura amaboko musuhuza abantu. Abahungu bambaye n'abakobwa, mwakoze kwemera guherekeza Raisa na Dani. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Ubutaha ni mwebwe, ni mwicariri. Metro ni na bestmani namwe Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Nimugire gutya musuhuza abantu. Ngaho ni mwicariri. Navuze Metro na bestmani. Hanyuma ufate urwo rurabyo Raisa uruhereze Metroni arugufashe. Hanyuma Dani nawe iyo nkoni y'ubutware uyihereze bestmani. Muterure uturahure tubari imbere mbere k'icyo munkorera. Rugendo rurwaye rurerure. Yego, ngaho mubihite muko mubishaka. Yego, tugotomera. Ariko gotomera mwongere ntuhereze umugore rimwe, umuhereze ubugira kabiri, ubugira gatatu, nanjye nkabirebera aho ngaho. Imana iguhereze umugisha. Nawe bikora uko, bikora uko. Yego, uko ubigena, uko ubishaka, ariko ubikora. Imana ibahereza umugisha. Yego, ati muryoherwe namwe. Imana ibahereza umugisha. Hanyuma ufatira Raisa gahoro, umubwire uti ngaho chakavaki. Yego, yego. Aha, nimubashimire, mubakomere mu mashyi. Data wambyaye, ngarutse nanone kuvunyisha iwawe. Unyemerere yauza wisihira gahinda, tambuka neza shongorea, juwi micho myiza nkugire nte, uwakabiri kibasumba, uri kibasumba mba nkurogoha. Mama sede, mama data, mama we okabaho, bino wihoreze nyawuza. Reka nsabe abakobwa bambariye Beninye n'abahungu mugejuru namwe muze mubyine. Inyaruguru nyaruguru, nimuhaguruke namwe muprofitiremo. Inyaruguru nyaruguru, bestmani Metroni nimumanuke. Reka nzendebe ko mwataramye. Mukashada nantureba. Nyamuneka nimumuhereza amashyi umuhungu wacu n'intore. Aha, nyaruguru we, nyaruguru we,
nzoje yeri nzoji oya mama we uwaruka kumwega ndagukunda ni mamo ngo nakube ire imbuguyu uhoya mama we musi umukondo ndagukunda ni mamo uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanueli Imana iri kumwe natwe ari hehewe hari mu mutwe Yesu ari hehewe ari mu mutwe yengo ari hehewe ari mu mutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanueli Imana iri kumwe natwe ari hehewe ari mu mutima ari hehewe ari mu mutima Yesu ari hehewe ari mu mutima Yesu ari hehewe ari mu mutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanueli Imana iri kumwe natwe ari hehewe ari mu mutima ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe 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 ago nimusubireyo ndashaka ko mugumaho yego imana yo mwijuru ni nziza umwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge munsi yaherezaga dana umugore n'uyu nguyu mwashimiye uwo mwami mukamukomera amashyi hanyuma dani iri ni itangaza ngiye gutanga itangazo byumvikane bimenyekane ko uyu munsi Imana yaguciriye icyanzu wambukanye intsinzi ni muri ubwo buryo Benin yambwiye ati ntago birangirira hano gusa ndashaka kugwereka ko najyaga mu rugo ndi umwari uzi guteka akira abashitsi ariko uyu munsi ngire amahirwe yo kwakira nde kwakira wowe nabakwambariye mwese nimutere intambwe nyuma babyeyi ntago ari kububahuka ahubwo twisanze ari uko protokoli imera kandi najyaga nicarana na nyogokuru nkamubwira niko ndya wowe utarya ati yuhaze nanjye mamazi rero mureke sibyo ko natwe biri butugereho mureke Dani na Beni nababambariye nimutere intambwe muce hano mujye hariya ku meza aho Beninye yahisemo karibu kwakirire hanyuma nyuma yanyu ndasaba data yegere pastor namwe nabo mwicaranye na Kobideri nabandi muze kugejuru namwe dukurikire abana bacu Yo quise el cual
Wabereye